Yes, reka tubaye ikaze rero mwe mwese mukunda ibiganiro bya Sport Show, tugarutse n'amakuru ya sporo, ntago ndi genyine, ndi kumwe na mugenzi wanjye Claude, tugarutse ku busesenguzi butandukanye, amakuru amaze igihe avugwa, twamaze kwinjira muri weekend ndetse aho turi kugenda tuyigera ku musozo, tugarukanye n'ikipe y'igihugu Amavubi, murabizi, yaba Under-23 yarakinnye Amavubi makuru, ari kugenda yipima imikino itandukanye ya gicuti ndetse turanyarukira ku mugabane w'i Burayi, turagaruka ku rutonde rw'abakinnyi binjije agatubutse ku mugabane w'i Burayi, ndetse ibihangange byamaze guhigikwa nta wundi ni Cristiano na Messi. Nkaba ntari njyenyine rero, reka tugaruke mu kanya gatoya. Yes, yes, reka mbanze rero mpikaze Claude. Claude, ikaze kuri micro, umeze ute? Umeze neza. Tukaba tugiye gukorana aya makuru ya siporo rero, sinzi amakuru ya siporo bisaba kugira ngo nawe ube warayikinnye cyangwa bisaba ngo ube ufite impano gusa yo kuvuga, birahagije ko wakora amakuru ya siporo nta makuru yifiteho, bino bita kuyikina nyine. Bo, bisaba kuba usoma amakuru, nicyo ni icya mbere. Ikindi nanone iyo wakunze siporo ukayinjiramo cyane, ntabwo wari kumenya amakuru kuri siporo. Ako se uwo ukaba warakuze ukundi iyihe kipe? Erega ntimugayishahishe, igihe ikipe yawe uri proud nayo, jya uyivuga n'ubundi bavuga ati sha Claude atameye agacupa, dore ikipe iratsinze. Nakuze mpfa na APR ubundi. Karabaye, tukaba duhuje. Nakuze mpfa na APR na Liverpool. Ubundi imihanda turiho baravuga ngo iyo udafana reyo ngo nyabuntu urabiceceka ngo abafana bayo bashobora ngo no kutagukurikira, n'uyireyo yaduteye ubwoba. Aho nzagera bakanira amabuye. Akareko byararangiye, bino nyine ni bimwe byo muri siporo muri rusange. N'ubundi ukora akazi neza ukaza ukavuga amakuru nk'uko bisabwa, ntekereza ko abafana byari byo byose bakwereka igikundiro. Ariko twihuse cyane, umukino w'Amavubi, imikino itandukanye, urugendo rwabo, imyiteguro, ubuyobozi bwawo, wo uri kubihuza gute na Rezilita bari kugenda bakira muri make cyane? Twagaruka ku Mavubi, imitegurire cyari hasi cyane. Kubona batubeshya ngo Under-23 ngo viza zabaye ikibazo, ni gute viza z'ikibazo ku gihugu nk'u Rwanda? Ibintu bitumvikana, gifite za Rwanda ngo ikintu kibazo cyabaye viza. Iyo ntabwo ari ibintu umuntu agenda akavuga imbere y'itangazamakuru, ikipe ikagenda igatsindwa ikagera mu gihugu ifite match uwo munsi, nta myitozo bakoze, ibintu bitumvikana. Nta kumenyera klima, njye mbona ko ari ikintu gikomeye kumenyera klima. Uzi ko byagiye binanengwa mu bihe bishize ko Amavubi yitabiraga amarushanwa ariko nta ya gicuti, ndiko n'andi makipe makuru akina imikino ya gicuti kubera kimwe mutabikora. Ariko njyewe rwose Claude nkubwiza ukuri, njye mbona bibe ari ibintu byo kwirira injyawuro birira amafaranga, ariyo ushobora kuko n'ubundi umusaruro wo gukina iyo match uragaragara, urumvikana, urafatika cyane, bimwe byo kugira ngo amafagitire yisohoke. Nibyo nyine urabibona, nanjye maze nise nibazaho ngo dore ngo bazanye ngo directeur technique ako ndibaza niba ari mu bitabo gusa kubera kugabanya igitutu cy'itangazamakuru, nabyo nta wamenya wenda sinzi, wenda tuzamuha akanya turebe. Ako imitegurire y'Amavubi irumva Under-17 bayikuyeho 23, umuntu aragira mu gihugu ngo agiye mu ndege, klima biragorana cyane. Njye ikintu cyambabaje cyane nkubwire Claude, nababajwe n'ukuntu Amavubi yasezerewe muri ntuzi muri sekaf. Ubu ibi ngibi bya kalifikasiyo y'igikombe cya Afurika, imikino izagaruka mu kwa gatatu, njye mbona ntago navuga ngo ntituragera kuri urwo rwego n'amahirwe y'ikipe ashobora kubaho, ariko ibintu byacu byari sekafa, nibyo twari tumenyereye, nibyo turi ku rwego rwabyo. Iyo rero irushanwa nka riri risezerewemo kandi umutoza yari yaratangiye kudukombeka, njye mbona ari byo byambabaje kurusha n'iby'ubu rwose, sinzi. Naho ubundi se umunsi umwe nawe uzagenda utunge mikoro muri ya mukoce w'ikipe y'igihugu, twumve na icyo azadusobanura. Gusa nawe ndatekereza ko agomba kuvuga ko akiri mushya mu ikipe kandi akeneye igihe, abantu bose se siko bavuga ko bimeze muri make. Nicyo twamushimira, we yagiye mu bitabo areba amasezerano u Rwanda rwagiranye na Maroc bijyanye n'imikino gicuti, ubu ni ugushaka itike y'indege gusa, naho amahoteli n'ibiki byo mashami yahoraga bivuga, ariko ntibabishyire mu bikorwa, wenda ntibari igitutu nta wamenya. Ariko we icyo twamushimira byibura ari gushyiramo imbaraga, ukabona ko afite ubushake imikino ya gicuti, nubwo nta gitego cyinjiza
Nibya defense ya mashabi nubundi bahoraga ba defense. Niko bimeze ariko twavuga ati byibura twamushimira mu gaki. Ariko se komaze igihe ureba imipira Claude giye mu busesenguzi kuri mashabi. Waramwemeraga ni wamwemeraga ni condition mbi yakoreragamo yahabwa igihe yari kwigaragaza weho buri amashami wamubonaga gute. Ku giti cyanjye rero mashami ntiyari mu. Ahubwo abayobozi bakonaga ntibamwumvaga. Yego. Ku buryo ubona ko ubuyobozi bwahindutse cyane aho haracyarimo akabazo ntawamenya ubwoza nyuma amahanga akajya no muri ibyo bintu byo mikino mpuzamahanga cyangwa se igicuti yo muri Maroc afitanye amasezerano akaba byaratangiye bakazana directeur technique kubera twavuga ko buriya biri mu nzira ariko mashami naramwemera ko ikipe nka Police nabwo ifata risk gufata umutoza izi kari umutoza mubi niyo umutoza w'Umunyarwanda uhemba menshi mu Rwanda. Yeah. Urakoze cyane Claude kuri ubwo busesenguzi. Tugomeze tubwire n'ubundi abadukurikiranye bakomeze bakande subscribe bakomeze badukurikirane n'ubundi aha rero kuri Sport Show niho bigiye kuzabibera busesenguzi bwa Claude niho mugiye kuzamubusanga. Ariko tuva kuri iyo ngingo tujya hanze y'igihugu cy'u Rwanda ndagira ngo umfashe kuri ubu busesenguzi. Ese Claude uremera impact y'itangazamakuru mu Rwanda ko ari cyo yongera kuri siporo nyarwanda cyangwa ifite ikigabanya nk'uko n'abandi benshi bagenda babivuga ubihuza n'aya maradiyo cyane cyane akora ibintu by'urukiko haba urw'ibanze n'urw'ubujurire byose n'ibiki sa nk'uduha ubusesenguzi ubibona gute wowe ikintu mbona muri make bamwe badufata muri mu ishusho itandukanye bitewe n'inyungu bafitemo dusebya ngo sinzi Claude Devu bibasiye president wa Ferwafa ibiki twebwe turabasesenguza umupira kandi dukunda igihugu cyacu cy'u Rwanda Amavubi tudukeneye katera imbere naho bitewe n'inyungu umuntu abifitemo runaka cyangwa se iki byibura itangazamakuru igihe kintu bifasha ku itangira ry'umupira w'amaguru mu Rwanda rwose kuri Rayon Day niho hantu numiwe ndavuga ni koko munyamakuru mugenzi wacu agenda afata abakinnyi abasomagura somagura inkweta hanagura agire gute bera nibyo umunyamakuru ko ari iby'abantu batwika bagira gute nge nabonye n'ibiriya bintu bitaragarutsweho neza ngo bifatwe neza gusa nge cyo mbona nuko itangazamakuru naye narindi mu murongo nk'uwawe ntago ubona ko rwose bavuga ibihari ntibahimba ibidahari ntago mwaba mwitwaye neza ngo bavuge ko mwitwaye nabi nge ntekereza ko nubwo habaho kwexcessinga bitewe n'utwo tunyungu natwo tuba tudafatika cyane ariko n'uwundi n'Amavubi ntacyo aba yifashije. Urakoze cyane rero Claude n'uwundi tunyarukira hanze y'imbibi z'u Rwanda haba muri Afrika n'uwundi n'andi makipe ari kugenda ashaka ayo makarifikasiyo imikino ya gicuta atandukanye. Burayi bari kwitegura igikombe cy'isi mbere yo kugira ngo twinjire mu makuru ari kuvugwa mu Bwongereza cyane cyane nagira ngo tubanze duce ku mu gikombe cy'isi ibikombe by'isi waragiye ubikurikirana cya 2022 cya finali yari iriho Brazil n'Ubudage. Brazil birangira itsinze 2006 yari Ubufaransa n'Ubutaliyane. Ubutaliyane buragitwara 2010 n'ubundi cyaje gutwarwa na Espagne. Espagne yakomvenkaga yari ifite abakinnyi bakomeye ifite aramazi ya Barisi iteye ubwoba Messi yirirwa afata amabarondoru cyane cyane 2014 ni Umudage n'ubundi wayishubije atsinze Messi wari wageze finale na Argentine ye 2018 warakurikiye Mbappe yigaragaza na Pogba. Wowe nk'umuntu wagiye ukurikirana aya mamace ni ihe kipe se uha amahirwe ugendeye kuri coaching ugendeye kuri squad bafite ugendeye kuri klimi toroshye yo muri Katari toroshye icyuwa kiriya gihugu cyari ubutayu rero baje kugenda bashyira ibikorwa remezo bakaba barigeze no ku rwego rwo kwakira igikombe cy'isi sa nk'umanalize ukurikije uko wabonye amakipe muri kalifikasiyo ndetse twibutsa n'abadukurikiye ko Ubutaliyane bwaherukaga igikombe cy'Uburayi cy'umwaka ushize ukaba bwarasezerewe butafite itike yo kwerekeza mu gikombe cya cy'isi ndetse muri Afurika nkaba mbona ko dominance nini iri ku ikipe ya Senegal isa nk'ari izaduhagararira neza mu gikombe cy'isi. Wowe busesenguzi bwawe ni ubuhe? Analize nashyiraho ngaho byagorana cyane kubera ko nk'ubu nakavuza Ubwongereza ariko buri kugayika cyane bwamanutse buri kugayika cyane Ubufaransa imvune zidashira
Urero kuvuga ngo ikipe ngo akamavinga na Croix. Ibyo byo ntago bibaho. Ufite imvune zidashira naho ubundi se. Kuvuga ngo iki gihugu ngo Qatar nayo nubwo ntayemera neza bitewe n'amakuru ngenda nkurura vuga ibintu by'urenganze bikiremwa muntu n'igikombe cy'isi nayo. Nabyo tuzabikora ikiganiro tubimenye tuyisesengura se Qatar abakozi bagiye bapfira kuba kwapfira abantu benshi ndetse batanishyuwe mu mukuba kari ama stade ku bikorwa remezo ntago byari bihari ariko bakimara gutumirwa kwakira igikombe cy'isi bo bihutije imishinga nabyo tuzabikoraho neza tumenye ikintu byagaze usoze iyo ngingo nagira ngo umpe ikipe zawe eshatu uvuga ati aha nita byari nyana hazabyara ikimasa ikipe eshatu mbona zizaba ziri top ku bwanjye mu gikombe cy'isi yego navuga nka Brazil Brazil kwizagitwa Brazil nkavuga sindi ikipe Brazil izagitwara ariko izakicanira Brazil Brazil iraryana hari hashize imyaka myinshi umubirigi mu ikipe ya mbere Brazil kabisa sindi kubwemera njye mbona umubirigi utarenze n'ubudage buri ubudage Bonaraje bakina umupira mwiza. Ba kimici ara mu kibuga gati bazaba chimaka. Ariko rwose nange narindi kumwe nawe kipe u Faransa ibonye umutoza mwiza. Areba ba. Tabakinyi bakomeye. Benjamin Pavard ni kipe yuzuye rwose ubona ko yagakwiye kuzitwara neza. Ariko ngiye ya makipe atatu ndahereza ikipe ya Mari amahirwe cyane kuko yavuye juru yagarutse ari mu bibyo byiza n'umunyatsinzi gitego hejuru rwose agiye guca kuri Serie A ni top yagarutse kabisa top scorer w'ibihe byose wo mu Faransa gusa njyewe ndi kubona ko amahirwe ndayahereza Brazil ya Neymar yahereze Portugal ya CR7 nubwo nayo idafite umutoza mwiza ariko Portugal ifite impano zitandukanye bamaze guprovinga ku buryo ikipe ya gatatu nge nahengeka Benzema baye ameze neza agakina na Griezmann na Mbappe mbona batanga kandi kazi ndagira ngo rero udufashe kuri iyi ngingo ikurikiye y'abakinnyi binjije agatubutse dore ko mbibutse ko Cristiano ari we wari wabaye uwa mbere umwaka ushize wa sezo 2020-2021 rero iyi sezo ya 2022 dufashe twinjira muri urwo rutonde ndetse ugiye udufasha no kubusesenguzi niye mpamvu ibyamamare tutari kubibona ku myanya y'imbere ngarutse kuri Cristiano twavuga ko yaragayitse cyane uvuga mu mwana w'imyaka 23 namunyuzeho kubinjije amafaranga menshi ku isi mu bakinnyi Cristiano niba rero pariga nibaho itinjiza cyangwa sitamamaza na wamenya ariko uyu mwana kuva yasinya amasezerano urabizera amanutse Qatar abarahu baravugana mu mafaranga cyane dore ko ngo bavuga ko ngo uyu mwana Kylian Mbappe ahembwa miliyoni 100 yakaba yamamaza miliyoni 20 z'amadolari urumva miliyoni 125 urumva ko n'umwana ufite amafaranga menshi kose ku myaka 23 azaya ni umwana twavuga ko afite impano nubwo nawe ajya agira amakantu ka egoiste bitewe n'amafaranga nta wamenya cyangwa sizina ariko twavuga ko nawe arimo aragenda azamuka neza cyane cyane rutonde rero wa Benni Kylian Mbappe Ronaldo aza ku mwanya wa kabiri gusa ararushwa amafaranga menshi n'uyu mwana akose Ronaldo akiye kuri Messi kuko Mbappe turabona ino kontra yagize perezida w'u Faransa amakora akaza akamufata ku rutuga akamwinginga reba iyi proje yitwa World Cup Qatar Road to Qatar ibiri ku brandingwa na Mbappe na Neymar na Messi reba ukuntu Messi yahawe agatubutse ava muri Barca ni gute none ndagira ngo ubanze umfashe muri ubwo busesenguzi ni iki gitumye Cristiano yego ndabyemera Mbappe na hazaza ha proje ariko na Messi warugiye ahantu heza ni gute ndetse urusha n'umushahara siara ni gute birangiye mu mbumbe siara muri hejuru haba harimo effect ya champion mu Bwongereza Cristiano akinamo cyangwa yo ntirimo ko bigaragara Cristiano champion y'Abongereza n'iyo Bufaransa nubwo zikunzwe cyane bitewe n'amatelevizi agenda zerekana ugenda ubona ko amashene batandukanye imipira biba kubireba ariko nanone Cristiano akageramo akantu imbuga nkoranyambaga kukirwa n'abantu benshi ayamamaza ahantu henshi nubwo ngo Messi ntago bapfa kunganya amafaranga kuko Messi we ntago bahuje gukundwa cyane Cristiano ku gikundiro nimba nibyuki nibiki n'abanyamakuru cyari kombona bona abafana
na abafana bakunda Cristiano ariko abanyamakuru n'abayobozi nyembona bajya kuri Messi ariko nibo bakeneye iyo mpamvu usanga na social media platform za Cristiano ziri hejuru cyane warugeze ku mwanya wa gatatu se mwanya wa gatatu ni Messi miliyoni 110 Neymar 91 nawe kwabwo karimo aragenda azamuka ushize ari muri 70 na zingahe Mohamed Salah nyuma kongera amasezerano nawe yaje muri top 5 umunyafrika yanditse muri top 5 barimo izindi ntonde habagari habahazari ba Gareth Bale hazara ari hasi mu wa gatandatu arashwe amafaranga na Mohamed Salah miliyoni 8 nyuma kongera amasezerano muri Liverpool nubwo natatwereka ibikorwa neza wari Liverpool imeze nayo muri iyi minsi ariko nawe Liverpool ntiyihenze kunyena bonaga manarenze sara nimba ruko yaranamutsinza ajya mu gikombe cy'isa namutwara kandi nta wamenye ariko buri ari Mane nange niwe nemera ni ukora cyane ariko igikundiro kiri kuri sara Mane agira agira esprit nyine ndetse abadukurikiye reka mbibutse ko ubu Mohamed Salah mu kiragano gishyashya abakinnyi bose bakina mu Bwongereza bari gushaka gucagaye gafite kuko niwe mukinnyi umaze gutsinda ibitego byinshi muri single season dore ko yatsinze ibitego 32 mu mwaka wa 2018 akaba nta wundi muntu uracagaye go abagaciye abakoze amateka ni mbere Premier League itaravugururwa bayobowe na ba Aranishi bagiye bakora utuduhigo kunagwero yaguye munsi y'uruga ku biti 31 undi yari Thierry Henry wakubise 30 akaba aribo bakinnyi batatu ndetse Cristiano tarageze kuri aka gahigo nawe wakubise ibitego 31 akaba Mohamed Salah murusha ninde uraca aka gahigo n'undi Mohamed Salah na nimbikomojo kujya mbumvisha nawe zimwe muri record afite cyane rero akaba ari muri top 5 z'abakinnyi binjije amafaranga menshi yakurikirwa na Eden Hazard Andreas Iniesta Iniesta garutse Iniesta harya kina hera muri Amerika champion aba ntungire ko nababari bagiye muri Amerika bari buzemo none Iniesta kina arugwenze kagikemo baba waya waya hiye amafaranga ariko barayabona da eh barayayo rahimo stere nayakoreye kuko ntekereza ko bino bintu habarimo n'amahoteli n'izindi business mwamufite no kwamamaza n'amajezi eh rahimo Sterling ni wa munani Kevin De Bruyne wa Man City De Bruyne nyuma yo kumutereka ku mushahara wa 400 nyuma yuko Salah muteretse 3.5 haranda 3.5 Rahimu na wafite kontra nziza kandi Rahimu yahereye muri sita hembwa kayabo nibi bintu rega byuko ubukina mu gihugu na misoro myinshi baguca kubera uri umunyagihugu birafasha yaya birantunguye wacumiye na Antoine Griezmann Atletico de Madrid ibaza atletico Atletico ntirana mukinisha match yose ari abantu bafite aba agent no kwamamaza ariko bijya bizamo ngereka nkubwira abantu bantunguye ni batatu Nungwe nuwo Griezmann nungwe na mbapurenze kuri ibyo bikura nkota n'ama business bafite undi muntu ntunguye n'ukubona Pogba atari muri urwo rutonda atajya gava mu bantu ahubwo andi makuru ahubwo nuko Real itakimusinyishije mu meshyi makuru nawe namaze gukurura neza ibaze iyo defense iyo midfield ya Bafaransa Kamavinga Chouameni Pogba abo mwirabo byasa ko bagarura umufaransa mwene wabo Zinedine Zidane ya murakoze rero kuri ubwo busesenguzi Claude wakoze kubana nanjye ndetse nkubwira ngo murakoze cyane mugenzi wanjye Dave gukomeza ubane natwe bye tugukenereye uzutanga ubusesenguzi nakomeje kubona ko rwose abantu batangiye kugwa ikaze ndetse bakwishimiye igisigaye rero twabwira abadukunda abadukurikiye bakunze ikiganiro cyacu bakore subscribe bakomeze badukurikirane bagomeze bakunda inkuru zacu bazisharinge ndetse natwe turakubganya mwese rero mugomeze mugire ibihe byiza wo muri mugomeze muryoherwe na sport muri rusange mu Rwanda amashampiyona aragaruka mu Bwongereza amashampiyona aragaruka n'amashoka akomeye Manchester United na Man U saa 9 ku munsi wo kwa gatandatu tuzabane rero turagomeza tubagezeho amakuru yose atandukanye muri sport niwe mwihariko wacu aho muri hose mugira ibihe byiza rero ciao ciao.